banyarwanda banyarwanda kazi abimbere mu gihugu nabari hanze yacyo kugumirwa birumvikana bo bose ndaje nkora umuti n'umusaza ukuri umwaka mushya muhere wa 2020 uyu ni umusaza Barafinda Sekikubo umunyapolitiki mwiza w'amahoro wakataraboni wakatanga urwego mpuzamahanga mukomere cyane kandi mugakomere 2025 vizio 2020 twageze kuki tangira udusangiza abenshi bakumenye ryari bakumenye mu biki abantu benshi batangiye kumenya ubwo navukaga ku itariki 21 z'ukwa mbere 1971 hari ku wa kane kwikira mu kiraro abantu nibwo batunguwe baratangara mu karere k'ibiyaga bigari birangeze kure mvuye ku mugabane birangeze ku wundi mugabane kandi si nuko kwavuze kuva kare kose yabaye umudugu uretse gato wavukiye mu kiraro gute tusobanurire mu kiraro iwacu nuko nababwiye kubera ibibazo by'ubuhunzi hirya hino yimonogoje ku isi ababyeyi banjye bisanze mu buhungiro mu mahanga ari impunzi ubwo njye navukiye mu mahanga mvukira ku nzira aho ku nzira niho hari n'icyo kiraro aho bari barirya ibya byo gucumbika nk'uko sogokuru wanjye nawe yitwaga gacumbiki urumva izina yahise rimukurikirana hanyuma mama yitwaga komini cyiza ubwo gacumbiki birumvikana yabyaye abana 25 na nyogokuru wanjye ubwo urumva abatwumva mu Rwanda hose bumva musaza Barafinda Sekikubo Fred ni muntu ki hanyuma Barafinda tuguheruka urumwe mu bashaka gupigana cyangwa se kwiyamamariza umwanya wa perezida kuvugwa ntituza aho warengeye na mbamhari itangazamakuru ry'imbere mu gihugu no ku rwego rw'akarere k'ibiyaga bigari na ku rwego rwa Afurika no ku rwego rw'isi ndahari mu itangazamakuru iry'amajwi n'iry'amashusho turavuga mu bikorwa nta bikorwa bihari ishyaka ryarasinziriye ukoze neza cyane kuba wemeye ko mu itangazamakuru duhorana none n'ibikorwa nk'ubu musanze n'ubundi kuri tere ibikorwa byacu by'abaruda birakataje kandi dukomeza gukora umuti uzitwa umuti w'igihugu witwa umuti w'akarere k'ibiyaga bigari umuti wa Afurika kubaka leta zunze ubumwe za Afurika kabiri United States of Africa 2 hanyuma u Rwanda rugire umurwa mukuru wa Afurika none ibikorwa nanone nkomeza kubyagura ku rwego rw'isi bihagaze bite ibikorwa mu bigiyemo n'ibindi bihagaze neza uburyo bitanga icyizere imipaka ngamije kwikura muri Afurika rasa ku ntego ibyo mugiyemo ni ibi ngibi binini imipaka urugamba rwa politiki ngari mpuzamahanga nturemo imipaka ikomeje kumara abanyafurika kandi atari bo bayishinze yashinzwe na ba mukerarugendo mu 1884 n'inama yabereye ku migabane yo hakurya y'amazi magari y'i Burayi birumvikana ariko ntabwo iyi mipaka n'ingaruka zayo biri kuba ku banyaburayi ahubwo biri kuba ku banyafurika gute biri kugira ingaruka mu imipaka iri kugira ingaruka mu bihugu abakoloni bamaze kuyishinga ba mukerarugendo banigendeye ibihugu bikabona ubwigenge hanyuma abayizunguye bakomeje kuyihembera kandi aricyo twazizize cyangwa abakurambere bacu bazizize abo bari barayishinze mu mwaka nasobanuye haruguru hari birumvikana bo bakomeza kuyihembera bakabaye bayikuramo kugira ngo ubwigenge Afurika yabonye ibihugu bya Amerika byabo bube bwuzuza ubuziranenge kandi birumvikana abanyafurika bakibohora byuzuye nabyo byuzuza ubuziranenge kugeza ubu abanyafurika ntibaribohora kugeza ubu abanyafurika ntibarabona ubwigenge mu gihe imipaka ikirimo benshi bapfa baziriye uzakora iki ufite izihe mbaraga zo gukuraho imipaka imaze imyaka n'imyaka icyo nzakora cya mbere ni ukudimorishinga iyo mipaka nkayikuramo imbaraga ndazifite ni overwhelming support and energy and I'm very so powerful ndi umuntu ukaze ku rwego mpuzamahanga mpuzamakungu nimundebere inyuma mundebere mu bwonko uri umusaza w'imyaka 250 mu bwonko ariko undebeye inyuma mfite igice cy'ikinyejana kuri 21
zukwa mbere uyu mwaka nibwo ngiye kuzuza igice cy'ikinyesha hanyuma kamere nibiza bizana umwana w'umuntu agenda kururira bagenzi hanyuma iri shyaka ibikorwa n'abari mu ishyaka ntabwo bagaragara nawe rekada nicyo ubwira abantu oya niyo yakanga niyo yakora ite niyo haturuka yukanga tusibye no gukanga twe n'abaribwa ribwa ntabwo bazi badukanga ahubwo twe twabafasha bakatwereka aho baribwa ribwa nyuma tukabakorera umuti uburibwe bugashira ndi muganga uvura zigakira umuganga utagira ibitaro ariko ndavura zigakira muri politike mwarimu mpuzamahanga ndahaseseka nibyo mpugiyemo kugira ngo nkore umuti uzitwa umuti w'igihugu umuti wa kareka ibiyaga bigari umuti wa leta zunze ubumwe za Afurika ni umuti mpuzamahanga tukwitegeho iki bizashyirwa mu bikorwa ryari birumvikana kubishyira mu bikorwa maze gushinga abahagarariye RWANDA imbere mu gihugu mu turere twose 30 imirenge n'utugari n'imidugudu n'urugo ku rundi n'umuntu ku wundi twe duhagaze ku metarike hanyuma ku rwego rw'akarere k'ibiyaga bigari maze kwesitora neza kubashyiramo nesta buri kimwe cyose nagishize mu buryo hose harahagarariye noneho na Afurika yose leta zunze ubumwe za Afurika RWANDA irahagarariwe abarunda n'abarundakazi n'uturunda duto tutarafatiranga turi mu mashuri n'utwavuyemo dropouts n'abandi bakiri mu dropouts n'ababuze minerivare nk'uko benshi bagiye kubura minerivare hano mu Rwanda uyu mwaka ntibagiye kwiga 2020 kubera ubukene bw'imonopoze mu babyeyi nta mafaranga kubera nta kazi ariko hari minedikari na rebu yakagombye kureba ariko izo nshingano kuba batazuzuza nicyo cyampagurukiza umusaza w'ukuri mbishyire mu bikorwa hanyuma aho bagejeje ibyiza twagezeho muri rusange tubisigasire none nzane ibyiza by'uburyohe bw'ibihekane hanyuma nkomerezeho urebe uburyo tuhita tukora umuti uzitwa ariko ubundi rishyaka rigamije iki iri shyaka rigamije kutunganya kino gihugu tugihesha ishema ku rwego rw'igihugu no ku rwego rw'akarere no ku rwego rwa Afurika leta zunze ubumwe za Afurika no ku rwego mpuzamahanga mpuzamakungu ku buryo nshaka kino gihugu kukigeza mu kanama k'amahoro ku isi kikajya kigira ijambo rihoraho hanyuma kino gihugu hazaturukemo n'umupapa uzayobora ubupapa the whole international papacy ubupapa mpuzamahanga hanyuma dukora umuti hanyuma ibitekerezo by'abanyarwanda n'ubuyobozi bw'abanyarwanda buturuka kuri diyoporasi ubuyobozi bwo witeka busasagare hose tujye perezida RWANDA manika ikiganza cy'amahoro bose abaturage bagira amahoro icya kabiri n'inyamaswa n'ibikoko byose n'amatungo byose biziyongera bigira amahoro inzara ubukene n'ibyorezo bizahagarara hanyuma intambara z'urudaca panic wars and civil wars hirya hino his and yono roba the world zose zizahagarara nta muntu uzongera guhagurutsa ibitwaro bya kirimbuzi ni kugira ngo abe agamije kurimbura abantu uwiteka yaremye akunze kandi yizeye neza ko afite ubushobozi n'ubushake bwo kwikorera uwiteka no kwikorera ubwabo bakagira icyo bimari bigezaho none imana ikababaza mufite iki mbakomereho none bakavuga dufite gahunda mpamvu nziza nyinshi 200 za RWANDA yatwigishe tukamira mu murunguri n'izindi 2000 ku rwego rwa Afurika n'izindi mpamvu nziza nyinshi 2020 ku rwego rw'isi bekana icyo nicyo cyanzanye nk'umunyapolitike mwiza w'amahoro uze guhiga abandi bose abambanzirize kubaho n'abariho n'abazabaho icyo gihe bose nzabatsinda icy'umutwe nicyo hasi kandi mbigambiriye nk'umunyapolitike mwiza w'akataraboneka wakatangaza mpuzamahanga mpuzamakungu birumvikana umusaza Barafinda Sekikubo Fred perezida nyaperezida perezida wa RWANDA mu Rwanda hose East Africa hose Afurika leta zunze ubumwe za Afurika United States of Africa tu leta zunze ubumwe za Afurika kabiri hanyuma izaba umurwa mukuru w'isi nkaba na perezida nyaperezida ku rwego mpuzamahanga mpuzamakungu zo guhuzahuza ariya mahanga yose hanyuma nsesekare mu kanama k'amahoro ku isi security council isigasira amahoro hanyuma amahoro bazabona amahoro aturuka ku Uwiteka ukuntu ababyarira amahoro ayo mahoro atarimo imivumo none bazarambe nk'umusoro w'u Rwanda ntuzavaho ariko twe tuzabagabanyiriza abari munsi y'igishoro cya miliyoni 6 ntituzajya tubasoresha haba mu Rwanda muri East Africa na Afurika n'isi yose hanyuma iryo tegeko rijye rifasha abakiri batoya urubyiruko ruzamuka none nageza miliyoni 6 kubera yihangiye imirimo agakora ibimurimo ibyo yumva neza hanyuma business ze nizikora nageza miliyoni 6 batangire gusora bityo rero iyo ushaka ishambo utegura pikiniyeri
tegura abazasora bityo rero nyuma yaho tuzagira abasora benshi kuko twabahaye umwanya no kwitegura no guhanga imirimo yitangira gusoresha tuzagira ingengo y'imari ikomeye cyane tuzarusha na ingengo y'imari mpuzamahanga y'amahanga yose tujye tugurisa n'amahanga ariko beneri twarabunitse yakataraboneka ndabibatuye nta muvumo uzaburi hanyuma se uri kuvuga cyane ibyo uzakora ukazana mu ngimana ubundi wowe wemera imana birumvikana ntabwo nta Rwanda kugeza anu magingo kuri iyi si rwandemye rwakiremwa mu na rimwe n'uwiteka uwiteka ni wunguriramo umwuka uwiteka akamifunguro yo mu gatondo na naribura uwiteka kandi ku manywa naho akanshakira naribura yihangana akanteramo imisemburo yo kwihangana ibya nimugoroba naryo n'abana banjye n'umugore first lady n'abaruda n'abarudakazi abirumvikana n'inshuti z'abaruda n'abatari abaruda bose uwiteka ni ukora umuti abakire niyo bakira bataba perezida niyo bakira gute bo bashinzwe gukenesha abakene no kubitesha inzara ntabwo babagaburiraho ku mitungo bafite ahubwo ibiryo seduka babimeniye mu ngarani hanyuma umunsi wawe uhagaze ute kuva mu gitondo kugeza ku mugoroba tubwire muri make umunsi ubuhagaze bitewe ni na gahunda ya ruda tuba twapanze umunsi kundi tugira ingengabihe tugenderaho dukoreraho ni ukuvuga uno munsi nari bubonane n'abanyamakuru birumvikana mu karere ka Kicukiro niyo mpamvu namwe Imana yabazanye tukora umuti turahura kandi tutari dufite iryo sezerano birumvikana ni muri urwo rwego rero gahunda z'umunsi kundi ni uko zipanga ejo n'ejo bundi nari Burera birumvikana na Rurimbo iyo hose maze kuhakwa hanyuma Barafinda wiyamamaza ubushize wavugaga kugiye no kurwanya ikibazo cy'abakobwa n'abagore babuze abagabo ubu bihagaze bitubibona ute bihagaze neza kuko abantu barushijeho kugumirwa birumvikana abo bose ndaje nkora umuti nk'umusaza w'ukuri w'umunyapolitike mwiza mpuzamahanga mpuzamakungu Barafinda Sekikubo Fred umusaza w'umunyapolitike w'akatangaza w'akataraboneka kuva isi yaremwe kugeza naho tugana ngiye kubashingira kuri konti ya leta hanyuma birumvikana guhera buri mudugudu abana b'abakobwa n'abahungu bose bajye biyandikisha ku buri rwego rwa buri mudugudu ubuyobozi bwose ngiye kubumanura hasi urukiko inkiko zose zijye zikorera ku rwego rwa buri mudugudu hanyuma bafite inshingano zo gushingira abenegihugu no guca imanza bakemurira imanza aho kuri tera aho icyaha cyabereye apana gusiragiza abantu ngo mu rw'ibanze ngo mu rwisumbuye ngo mu rw'ikirenga ngo mu bugenzi ugiye gushyingira gute ugiye kubigenza ute ku rwego rwa buri mudugudu kuko inkiko niho zizanakorera noneho bajye biyandikisha abana b'abakobwa n'abahungu bumva ko bari tayari kubumvaka bagejeje igihe hanyuma tubategurire umuntu ukwezi kwa buki tubategurire ubukwe bushingiye kuri gakondo kanani y'abanyarwanda noneho tukoreshe ubukwe bwa gakondo butajyana ingengo y'imari isesagura tubatoze no kuzigama ibyo bazazigama bizatume bikomeza n'urugo rwabo noneho nibajya bamarana imyaka icumi tuzajya tubashingira kuri konti ya leta nta mubyeyi n'umwe uzongera kwikora ku ikofi avuga ngo agiye gushingira abana be ahangayika abana n'abare nimba leta ari igihugu cyakubyaye kuki uwo mubyeyi atagushingira kuki abandi aribo bakukoreshereza icyo barakishe kuva leta yose kuva kera bishe icyo kintu nge ndaze mbashingire kuri konti ya leta hanyuma nibamarana imyaka icumi nge mbahe impamyabumenyi n'ubushobozi kurwubaka urugo ya kaminuza nibongere indi myaka icumi tubongere indi mpamyabumenyi n'ubushobozi y'ikirenga ya kaminuza mu kurwubaka izo mpamyabumenyi bazajya bazikoresha nk'impamyabumenyi zose zo muri minisiteri hanyuma bajye baba badata babo na ba masenge bariya bamuye ziriya mpamyabumenyi bajye bakora iyo mihango y'abagiye gushingirwa noneho no gutanga impamyabumenyi buzuze imyaka iriya tutangaho impamyabumenyi izo mpamyabumenyi bazajya bazihemberwa kuko zaba zitwa impamyabumenyi n'ubushobozi mu kubaka hanyuma bajye bubakira bakiri bato ni nabo bazajya bategura hanyuma tukiri kuri iki kibazo nanone ishyaka ryawe ribanye rite n'umuryango FPR ukoze neza cyane ubaze ikibazo cyiza ishyaka ni impuzamiryango naho umuryango ushobora kuba ari umuryango nyine w'urugo rumwe aho ibintu byose bishobora kuza bikinjira mu muryango w'umuryango gusa ariko indi miryango wenda iraho